Uyu munsi nahisemo kubaha amakuru ku nzoga. Inzoga ni iki? Inzoga. Ahanini inzoga ntago ari mbi, ahubwo ikiririmo imbere nicyo kibi n'uburyo itegurwamo. Inzoga ibabona iboneka bifashishije amasukari. Ayo masukari niyo bashyiramo imisemburo agahinduka alukoro. Iya alukoro niyo tugiye kuganiraho. Kandi ntibazababeshye, ari Kanyanga, ari Mitsingi, ari Waragi, ari Wisiki, ari n'ibindi biyoga byose bikomeye, byose bihuriye kuri molekile ya etanoro. Iyo etanoro niyo ikunze kwitwa alukoro. Bigenda gute iyo etanoro igeze mu maraso ya muntu? 80% by'ubudahangarwa bw'umubiri burahagarara ntibukore neza. Inzoga cyangwa se alukoro yangiza impyiko ku rwego rwo hejuru. Alukoro yangiza umutima ndetse n'imikorere y'umwijima. Alukoro kandi yangiza imikorere y'ubwonko. Bigenda bite iyo umugore atwite agakunda kunywa inzoga? Inzoga iyo hari gukorwa metabolism ya alukoro haboneka metabolite bita acetaldehyde. Acetaldehyde ni mbi cyane kuruta alukoro. Iyo acetaldehyde ku mubyeyi utwite ifite gutuma umwana avuka afite ibibazo bikomeye cyane mu mutwe, gukura nabi ku bwonko, gutinda kuvuga, kuvuka afite umutima udakora neza akaba yarwara umuvuduko w'amaraso, kuvuka afite ibihaha bidakora neza, ndetse no kugwingira akiri mu nda ya nyina ndetse avutse. Niba hari uturere uzasangamo ikibazo cy'abana bagugwingira bwaki n'izindi nk'izo, n'uturere dufite inzoga nyinshi kurenza utundi. Ntatwo mvuze, muzihusha gukorera namwe ubushakashatsi. Journée mondiale de la syndrome d'alcoolisation fœtale iba buri mwaka. Ni umunsi mpuzamahanga uba wiga ku ngaruka y'inzoga cyangwa se alukoro ku babyeyi batwite ndetse n'abana bazabyara. Umwana wavutse ku basinzi akunze kugira guhura n'ibibazo bikomeye cyane mu buzima. Kugwingira, gukura nabi mu bwonko no kuba yapfumbura gihe ni ingaruka. Ashobora no kuvukana ya ndwara bita gahondo. Kuvuka umwijima w'uwo mwana udakora neza ndetse n'impyiko ni ibisanzwe. Kubera ko biba byaratangiye kunanizwa anakiri mu nda ya nyina. Alukoro iyo yageze mu maraso ya nyina irakomeza ikagerera no ku mwana. Abo bana bafite kuzavukura ndetse bakaba barwara indwara y'igicuri. Niba abana usanga ku ishuri bahora bibera abanyuma, niyo yaba uwa mbere ukabona uburyo yitwara mu bandi, niwe njiji ya mbere ku kigo. Abo bana kandi bakunze kuvuka bafite amaso matoya. Ugasanga umwana ni umunyarwanda ariko afite amaso nk'ay'umushinwa. Abashinwa ntibabiterwa n'inzoga, babiterwa na karande, niko baremye. Ariko se umunyarwanda wavukanye amaso mato biba byatewe n'iki? Aha biba byatewe na ya nzoga. Mu rwego rwo kwirinda kugwingira kw'abana, inzoga ni ikintu cyakagombye guhagarikwa ku babyeyi batwite. Ibihugu by'i Burayi byo ku macupa haba hateye icyapa kigaragaza ko nta mugore utwite wemerewe kuyinywa. Ubushakashatsi bugaragaza ko nta n'igitonyanga cy'inzoga umubyeyi utwite yakagombye kunywa. Mwakoze kudukurikirana ushaka izindi video zivuga ku bintu bibi.